Munsi tujya kuganirira hamwe ku kibazo cyo kugabanya umubyibuho ukabije, ariko cyane cyane mu bana. Buriya abana nabo bashobora kugira umubyibuho ukabije kubera yuko nabo bashobora kwinjiza cyangwa se kurya ibintu byinshi biruta ibyo bari bakwiriye, cyangwa se ibyo umubiri wabo wari ukeneye kugira ngo bakure. Abantu benshi rero bibwira yuko kuba umwana yagira umubyibuho ukabije ntacyo bitwaye, ariko ntabwo ari byo. Umwana ufite umubyibuho ukabije bimushyira kuri risque y'uko yazagira umubyibuho ukabije ari umuntu mukuru. Nubwo hagati yabigabanya ari nko muri adolescence, ariko cyane cyane iyo yongeye kuba umuntu mukuru, uko akomeza gukura n'ubundi bimushyira kuri risque ko azongera kugira umubyibuho ukabije. Kandi ikindi, byongera ibyago by'uko umwana yazagira indwara zitandura kera ari mukuru.